N'igisego. Ushobora koza ndirimba indirimbo yawe nyine, ese ntuyimba ukayirangira na intro. Atanya na intro. Oh, yeah, Safi Nizo, Amajizo, Pastor P, respect man. Byose akagabo bagiyemo Christian rwose. Ariko Pastor P, respect. Nanjye bishizemo ejo Bavuga ngo Morix Music. Ibi bintu bya ngo Pastor P respect binshizemo ejo bundi kuri Sinoza, naragakubise muri video neza, nigize star ngo "Pastor P respect man, come on in." Ndashaka nshoye abenshi banyita Pastor P muri umuntu aba yaranyuze yabimwe abana kuba ndi kurya East African. Hari igihe Bubu, nimba ari Bubu waduhamagaye, abwira Tupac ngo we ngo uzi uko bahamagaye ngo banditse ngo mushobora kujya muri East Africa, ngo kandi ngo dufite icyo dupfana, ngo okay. Turatangira turitegura, navanye ifoto i Butare naje ndayijyana, nyigejeje hariya mpamagara nimba ari nde wa wundi ngo ndacyaryamye, yishyire hariya wese urabona inzu gure ngezeho nkazambona amatuwarete n'amazi, nkasubira ngo nahabona ngo nkajyamo nkareba ngo ndi kubona ibyirori, ngo yanguna ngo ugende ubiseseke mu pasi. Ahita turategereza ko baduhamagara, ndavuga nti Nakuhamagara ngo n'ubundi babuze. Icyo kintu mu buzima cyambabaje ni kwa Ben. Izamvune. Buriya Ben babihagaritse kubera tugiye mwese menage public. Dufite za confidence ngo mani ngo icyicaro Noneho kizica ma tugiye kujya Abangaba. Pastor yarangije na Paxson murenze bati mwiteguye mama ngiye mwiteguye tukora cyo tugiye kujyaho, niko ngo umupolisi ngo acuma kubuye, niko ngo ni polisi ntabwo niba umutekano wabaye muke wakihangana ufasha abantu byibura. Twaboneyeho mu gitondo dufata akayaga k'i Kigali tumeze gutya tureba uko bimeze. Ahantu byambabaje ni kuri kuntu umuziki saa 9 za manywa tujya kuri stade mu mijyi muri twa tubari tujya kuri stade kugira ngo ati banaririmba koko, banaririmba koko, ntabwo umunsi urapfa ujya ukabera ku muryango ntawe urinjira kugira ngo nawe witeguye konse. Ukajya ubona umuntu uri waraje. Noneho iyo umuntu kushize naririmbaga utaririmba gute two bansibye buriya uzi ko mbonye nda Tom aririmbitse mwe murarima muhumure mwe murarima uzi umuntu kushize nakwirinye mbere utari ubitokuye utabitegura gute buriya wasaga bansibye, nyereka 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 hoya. Reka nyereke. Banguyemo. Riderman mudiringa bwa mbere namukuye mu mikasiro ugafite mu mikasiro uruhande rwa F2K ngo mane ngo ndari ngo ariko hari agahinde hariya mane ngo kandi urama ngo shwari. Navuye i Butare mbona mvuga nti ngiye kwakira igihango. Uri kubona filime naharebeye. Ubwo nanjye naravimbye nari mfite clip nk'i Butare ngeze iwacu. Ntawe. Mfite clip narabyimbye mubonye muniga ko avuye mu mikasi gushakira abantu bari umuniga turadiya ntacyo ngo 50 ngo nta kibazo ngo kuko fari.